Reka dukomeze. Reka njye nkwita Jessica ku bwe bwa kera, ku byo twanyuranyemo kera. We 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 we. I've been searching. Ngira ngo nk'uko mubibona, ubundi ku muntu wumva ko iyi filime yumva iri mushimishe, ayishaka, ayikunze, anyandikire muri comment ambaze ngo iyi filime yitwa ngo iki, ko numva nanjye nyikeneye, se nayikoreye mu buryo bworoshye? Byose ndabimukora mu buryo bworoshye ako kanya. Ngira ngo nk'uko muyibonye, mubonye uriya mugore witwa Jessica ari kumwe na kiriya kigabo cy'icyirabura, kirimo kiramutocaringa, kirimo kiramuhohotera, kimubwira ibigambo bibi, kimuserereza nyine. Impamvu rero byaturutse, tera agatebe nkuganirize ukuntu byatangiye. Muri kubona uyu mugabo uri imbere, muri kubona uwo ngaho ahagaze, uyu mugabo yari ari kumwe n'uyu mudamu, bateye bino byihebe, bagiye gufata murumuna wa kiriya cyihebe cy'igikara ngo kiriya gihita kigaragaza, ariko birangira babiteguye, bituma bano basirikare bagwa mu gaco, bituma biriya byihebe bibafata, bibagirira nabi. Uriya mudamu rero aza kwica kirumuna kiriya cyihebe, ikigabo cyitwa Ivan cyane gikomeye, cyari ikigabo ngo kizi kwica, ngo kizi kurwana. Birangira rero uriya mudamu ku bw'agahinda cyangwa se n'ubusirikare nyine n'amakosa yari afite, birangira agikubise icyuma mu ijosi, aragikeregeta. Reka dukomeze agafilime.